volume zose mumariremo hanyuma mufate ikayi n'ikaramu twiga amasomo y'ubuzima utazigera wigishwa n'undi mwarimu wari wese uretse umwarimu w'ubuzima. Uyu munsi ngiye kuvuga kuri JP Morgan, John Pierpont Morgan sir, azwi cyane ku izina rya JP Morgan. Uyu ni umunyemari w'Umunyamerika, umucuruzi w'indashyikirwa, umunyamabanki utisukirwa, umwe mu beza bamukinyejana cya 20. Numwe mu bagize uruhare mu mpinduramatwara y'iby'amabanki muri Amerika ndetse no ku isi yose muri rusange. Niwe washinze JP Morgan Company, imwe mu masosiyete akomeye cyane y'ibijyanye n'imari muri Amerika. Iki ni ikigo kirimo za Chase Bank, kirimo JP Morgan Equity Holdings Inc n'ibindi ntarondoye. Ubundi bazi JP Morgan Chase, uziko iki kigo ari cyo cyari kiri inyuma ya wa mushinga w'amakipe 12 akomeye mu mpira w'amaguru mu Burayi. Yari yishyize hamwe batangize irushanwa ryiswe Super League, ryari kuzajya rikinwa buri mwaka ariko bikarangira ritakiriwe neza n'andi marushanwa asanzwe mu mpira w'amaguru mu Burayi. Ni irushanwa ryari rije guhangana na UEFA Champions League ariko ntirisimbure shampiyona zo mu bihugu y'amakipe akomokamo. Abanyamuryango shingiro icyo gihe bari bandera yari amakipe nka AC Milan, Arsenal, Atletico Madrid, Chelsea, Barcelona, Inter Milan, Juventus, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Real Madrid na Tottenham Hotspur. Uyu mushinga wari guterwa inkunga na banki ya JP Morgan Chase. Buri kipe yashyizwe muri rushanwa igahabwa miliyoni 310 z'amayero, asaga miliyari 117 z'amafaranga y'u Rwanda. Hanyuma iyabyegukana yagombaga guhabwa miliyoni 400 z'amayero. Aya mafaranga kubye hafi inshuro eshatu ayinjizwa n'ikipe yegukanye UEFA Champions League, iyo ihabwa miliyoni 120 z'amayero gusa. Urumva ko uyu mugabo rero washinze iyi kampani ariwe turi kuvugaho uyu munsi ni umuherwe karahabutaka John Pierpont Morgan. Yavutse ku ya 17 Mata mwaka wa 1837, avukira Hartford muri leta ya Connecticut. Burya isuku igira isoko. Uyu Morgan ni umwana w'umunyemari w'umukire Junius Spencer Morgan na nyina Juliet Pierpont. Morgan yize amashuri abanza mu mashuri menshi ya leta nka Hartford Public School, yiga muri Episcopal Academy hariya muri Cheshire, yakomereje amashuri mu ishuri ryisumbuye ry'icyongereza rya Boston, nyuma yandikisha muri kaminuza ikomeye yo mu Budage ya Göttingen. Nyuma yo kubona impamyabumenyi mu bijyanye na art history yakuye hariya mu Budage, Morgan yagarutse gutangira umwuga we mu by'imari. Yabanje gutozwa nk'umucungamari mu kigo cy'amabanki cya New York cya Duncan Sherman Company. Ntibyatinze ko mwaka w'1895 yahise yinjira muri sosiyete ikora iby'amabanki ya se, aza kubamo umufatanyabikorwa ukomeye cyane. Nyuma nanone yabaye umufatanyabikorwa muri Drexel ndetse no mu bindi bigo bitandukanye by'imari. We na bagenzi rero bakomeje kuvugurura byinshi kugeza ubwo kompanyi yabo yahindutse ikigo kiri mu bikomeye cyane mu isi mu bijyanye n'amabanki. Uyu mugabo rero yari umushabitsi cyane, hari n'ubwo yigeze kwihuza n'ibikorwa bya Edison General Electric ndetse na Thomson Houston Electric Company.
hamwe yagendaga batera inkunga uretse ko banakoranye mu mishinga y'ibijyanye n'amashanyarazi. Nabwo ari ibyo gusa, yigeze no kujya mu bindi bikorwa bijyanye n'inganda zikora ibyuma. Hanyuma ikindi wamenya nuko mu myaka ya nyuma Morgan yigibandaga cyane mu kugenzura ibigo bye bikomeye by'imari, ndetse akibanda no ku bikorwa by'ubugiraneza. Ku bijyanye n'urukundo, mwaka w'1961 yashakanye na Amelia, ariko ikibabaje nuko yapfuye umwaka wahise ukurikiyeho nyuma yo gushakana, ndavuga umugore we. Hanyuma muri Gashyantare mwaka w'1865 Morgan yongeye gushyingiranwa na Tracy. Uyu nguyu yari azwi ku kazina ka Fanny. Bakaba barabyaranye abana bane barimo Louisa, John Pierpont Junior, Juliet ndetse na Anne. Morgan rero yapfiriye muri Grand Hotel hari I Roma mu Butaliyani tariki ya 31 Werurwe mu mwaka w'1913. Akaba yarazize urupfu rw'ikirago, yazize izabukuru, yarasinziriye arapfa. Uyu muherwe rero azahora yibukirwa ku mpanuro zidasanzwe yasigiye isi, inyinshi zikaba zibanda cyane ku bushabitsi. Uyu mugabo yigeze kuvuga ngo zahabu niyo mafaranga, ibindi byose ni uburyo bwo kubona ibyo dukeneye mu buzima bwa buri munsi. Morgan yabivuze mu mwaka w'1912. Icyo gihe hari impaka zikomeye zijyanye n'uburyo zahabu yafatwaga ugereranyije n'amafaranga. Muri ibyo bihe zahabu yafatwaga mu buryo burenze. Na n'ubu yego zahabu ifatwa mu buryo burenze, ariko icyo gihe byari birenze kurushaho. Zahabu yari yo mafaranga, ibindi byose byari bidufasha kugurana gusa. Byari mu gihe rero cy'inkundura yo guha agaciro zahabu mu mafaranga, ku buryo zahabu ipima gutya igira agaciro runaka mu mafaranga. Muri make amadolari, amayero, amafaranga y'u Rwanda, amashiringi, ibyo byose bifite imibare runaka ihuye n'agaciro ka zahabu ipima ibipimo runaka. Zahabu iguma ari ya yindi, ahubwo ibindi byose bisigaye bigasigara bihanganiye kwigereranya n'ingano ya zahabu. Zahabu rero niyo mafaranga, hanyuma ibyo twita amafaranga byo bigenda byigereranya nayo. Niyo mpamvu Morgan yavuze ngo zahabu niyo mafaranga, ibindi byose ni uburyo bwo kubona ibyo dukeneye mu buzima bwa buri munsi. Uyu mugabo avuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana. Yaravuze ngo genda ugere kure hashoboka, nugeraho witaga ko ari kure hashoboka uzahita ubona ahandi kure hisumbuyeho ugomba kugera. Muri make wowe kora ibishoboka byose byakugeza aho ubona ko ari kure, ariko nugerayo uzahita ubona ko hari ahandi kure ukwiye kugera. Ubuzima buhora bumeze gutyo. Buri gihe wisanga ahantu runaka hagati ku rwego rw'ubuzima. Uko waba ubayeho kose hari uwuruta, kandi uko waba ubayeho kose hari ukuruta. Duhora rero mu masiganwa dushaka kugera aho tugera twita ko ari kure, ariko wahagera ugahita usanga hari ahandi hari ukuri hejuru. Kimwe n'uko aho ugeze hose usanga hari ukuri hasi. Muri make nta wagafashe kuri iyi si ngo atuze arekereho gukomeza kuzamuka ku rwego rw'ubuzima. Uyu ni umukino duhoramo kugeza dushizemo umwuka. Uko waba ubayeho kose hari uwuruta, kandi uko waba ubayeho kose hari ukuruta. Ibyo bamwe baririramo n'ibyo abandi baririra. Gera kure hashoboka rero, nuhagera uzahita ubona ahandi ukwiye kugera. Tunga ibyo ushaka byose, ariko nubitunga uzahita ubona ibyisumbuyeho ukwiye gutunga. Kandi aho wagera hose ku rwego rw'ubuzima bizarangira nta na kimwe ujyanye kuzimu, cyane ko nta n'icyo wazanye. Niyo mpamvu hari uwabyitegereje aravuga ngo uko waba ubayeho kose burya uba uri mu nyungu. Ibyo waba utunze byose uri mu nyungu, kubera ko ntacyo wazanye, cyane ko nta n'icyo uzasubira nayo. Yaravuze ngo iyo witeze ikintu byo gupfa birangira kibaye impamo. Yaranavuze ngo umuntu ahorana impamvu ebyiri zo gukora ikintu runaka.
habaho impamvu nziza hakabaho n'impamvu ya nyayo kuba ufite impamvu nziza sibyo bisobanura ko ari impamvu ya nyayo isi ntabwo ifasha abafite impamvu nziza gusa ahubwo iteka ryose isi ifasha abafite impamvu ya nyayo ubuzima ntibufasha ababikoze neza ahubwo ubuzima bufasha ababikoze uko byagombaga gukorwa ni nk'ikipe ebyiri ziri gukina mu kibuga kimwe cy'umupira w'amaguru ikipe ishobora gukina neza ariko bikarangira idatwaye igikombe ahubwo ya kipe yabikoze uko byasabwaga uko byagombaga kugenda kabone nubwo yabitagaragaje umukino mwiza akaba ariyo baha igikombe ikipe itakaza igikombe kandi yabikoze neza muzabirebe hari igikipe yataka indi igatera amashoti ijana mu izamu ariko muzamu yose akayakuramo hakaba n'andi wenda yagiye inyuma ya indi yatatswe yanakinnye nabi ikabona kazi imwe gusa pa igitego bikarangira yitwaye igikombe isi rero ntifasha babikoze neza ahubwo ifasha babikoze uko byagombaga gukorwa impamvu nziza ntihagije ahubwo impamvu ya nyayo niyo ibikora Morgan yaravuze ngo nimvuga amafaranga ujye ushyiramo bihwanye n'ubucuruzi nimbivuga byombi ushyiremo bihwanye n'imbaraga ibyo byose kandi nimbivuga ujye wumva ko ari igiteranyo cy'imyitwarire wongeyeho icyizere muri make formule nuko icyizere iyo cyongeweho imyitwarire bibyara imbaraga JP Morgan yaravuze ngo kuguma ku rwego uriho ni amahitamo yawe no kuva ku rwego rumwe ujya ku rundi nayo ni amahitamo yawe yaranavuze ngo iyo ushaka gukemura ikibazo runaka ukigabanyamo ibice ntabwo warandura ikibazo cyose icyarimwe mu buryo bukoroheye byagusaba imbaraga zirenze ikibazo iyo ushaka kukirandura ukigabanyamo ibice ugakemura igice kimwe cyacyo ejo ugakemura ikindi kugeza igihe ikibazo kirangiriye burundu Morgan yaravuze ngo biratangaje uburyo nta muturage utagira umutima wo gushaka kunyereza imisoro biratangaje uburyo nta muturage utagira umutima wo gusahura igihugu cye kuri Morgan iyo unyereje umusoro mu buryo bumwe cyangwa ubundi uba uri gusahura igihugu ngo biranatangaje uburyo abaturage bake aribo bagira ubushake bwo guteza imbere igihugu cyabo muri make abaturage ubahaye uburenganzira bwo gutanga umusoro ku bushake bwabo abenshi ntawo batanga Morgan yavuze ijambo rikomeye ngo urufunguzo rwo kubaho ubuzima bwiza ntukagire icyo ukorera mu bwihisho ku buryo cyagutera isoni zo kukiganiriza nyoko niba hari ikintu ukora ku buryo utatinyuka kukiganiriza mama wawe nta rufunguzo rwo kubaho ubuzima bwiza ufite muri make igipimo cyakwereka kuri nta makemwa mu mico no mu myifatire nuko buri kimwe cyose ukoze yaba ku mugaragaro cyangwa mu bwihisho udashobora kugira isoni zo kukiganiriza nyoko uyu mugabo yaravuze ngo umuntu uwo ari we wese ufite ubushobozi ashobora kuba millionaire ariko kandi kugira ngo ube billionaire ibyo bisaba kugira umuhanga mu by'ubumenyi bw'ikirere ubigufashamo umuntu uwo ari we wese afite ubushobozi bwo kuba umumiliyoneri ariko kugira ngo ube billionaire bisaba kugira umuhanga mu by'ubumenyi bw'ikirere ubigufashamo umuntu uwo ari we wese ashobora kuba umumiliyoneri ariko kugira ngo ube billionaire ukeneye ubuhanga mu by'ubumenyi bw'ikirere kuba miliyoneri ntibisaba ubuhanga mu bumenyi bw'ikirere ariko kuba biliyoneri birabikora bisaba kuzunguza ubwonko karaguza umutwe uyu mugabo yaravuze ngo umunyabwenge n'uriya wubaka ikiraro akurikije ahari
akakiganisha naho yifuza kugera mu bantu uhura nabo mu byutunga mu byukora akora ku buryo biba bimeze nk'utudomo ugenda uhuza tugakora umurongo ukugeza aho ushaka kugera ubuzima tubamo bw'iterambere budusaba ubuhanga mu guhuza utudomo yaranavuze ngo mbyita amahirwe adasanzwe kubasha kumenya icyo ushaka kugeraho mu buzima kandi ukabimenya ukiri muto ukabimenya hakiri kare aranavuga ngo ibanga ryo kuba igihangange mu bijyanye n'ubucuruzi nuko ukorana ubucuruzi n'uwari we wese ariko ugasabana n'abanyakubahwa yigeze kuvuga ngo nzakorana ubucuruzi n'abantu bari bo bose ariko gutembera mu bwato bwanjye gusabana mu bwato nzatemberana n'abanyakubahwa muri make korana ubucuruzi na buri wese ariko mu gusabana mu kuganira mu gusohoka usohokane n'abakurenze bihita bingarura kuri rya jambo twigeze kwiga ngo niba ari wowe urenze abandi mu cyumba urimo uri mu cyumba kitari cyo kuri Morgan rero mu bijyanye no gushaka inyungu ntacyo bitwaye kuba mu cyumba kitari cyo icyo gihe urimo urashaka amafaranga uri gukora ubucuruzi ariko mu bijyanye n'ubusabane sabana n'abakurenze sabana n'abanyakubaho Morgan yaravuze ngo uriya muntu ubanza kubaza ibiciro nta bushobozi buhagije afite bwo kubitunga uri ubanza kubaza ibiciro ngo nta bushobozi buhagije abafite uri ubaza ibiciro ntakwiriye ngo no kubitunga rwose bise binyibutsa rya jambo twize ngo niba utabasha kukigura inshuro ebyiri nta bushobozi ufite bwo kugitunga umuntu ubaza ibiciro rero ntabwo aba afite ubushobozi bwo kuba yakigura inshuro ebyiri iyo bavuze kukigura inshuro ebyiri nuko icyo ugiye kugura cyose banza urebe niba ufite ubushobozi bwa kigura inshuro ebyiri urugero niba ugiye kugura imodoka ya miliyoni eshanu byagusaba kuba ufite miliyoni icumi niba ugiye kugura inzu ya miliyoni mirongo itatu byagusaba kuba ufite miliyoni mirongo itandatu niba ugiye gutangiza bizinesi ya miliyoni ebyiri byagusaba kuba ufite miliyoni enye icyo gihe rero ngo ntabwo wirirwa ubaza ibiciro wita ku gaciro cyane kurusha igiciro ni nabwo ufite ubushobozi bwo kubitunga rero uyu mugabo yaravuze ngo nujya kuguriza umuntu runaka ukaba ushaka ko ugurije akwishyura vuba uzaguriza uriya utabikeneye cyane ariko nufata umwanzuro wo kuguriza umuntu uyakeneye cyane uriya uyakwiriye mbese uzayamuhe witeguye ko ushobora no kwamburwa kuguriza umuntu ukeneye inguzanyo byo gupfa ngo haba hari ibyago byinshi by'uko azanakwambura uyu mugabo yaravuze ngo ibimenyetso bishobora kukwereka ko uri umukire ni cyagihe uzaba ushobora kugura icyo ushaka cyose ikindi kimenyetso cya kabiri ni cyagihe uzaba ushobora gukora icyo wifuza cyose kandi utitaye ku kiguzi byagusaba icyo ari cyo cyose icyo gihe uri umukire umuntu utita ku biciro ahubwo akita ku gaciro ni umukire kuri Morgan JP Morgan yaravuze ngo ntabwo nshaka umunyamategeko ngo ambwire icyo ngomba gukora cyangwa ntagomba gukora ahubwo mpa akazi umunyamategeko kugira ngo ambwire uburyo nshobora gukoramo ibyo nshaka gukora ntabwo umunyamategeko ari uwo kumbwira ibyo ntagomba gukora ahubwo ambwira uburyo nakoramo ibyo nshaka gukora yaranavuze ngo mu buzima bwanjye bwose ntabwo nibuka niba hari umuntu uwo ari we wese nigeze mbeshya nkana cyangwa ngo muriganye ku bintu runaka nkeka ko iyo myitwarire iri mu yanyubakiye ubuzima kubaho ubuzima bw'ukuri Morgan yaravuze ngo niba hari ikintu kiruta amafaranga ni imyitwarire kubera ko amafaranga ntashobora kuyigura ibyo ni ngombwa kubabwira ngo gukira ni character gukira ni imyitwarire ufite imyitwarire ya nyayo burya wabona amafaranga ariko ufite amafaranga ntiwagura imyitwarire ikiruta amafaranga rero kuri Morgan ni imyitwarire
niyo mpamvu hari umuntu ushobora guha miliyoni 10 kubera imyitwarire mu bijyanye no gukoresha amafaranga za miliyoni 10 akazi byaza miliyari hakaba undi waha miliyari kubera imyitwarire itabimwemerera miliyari kamupfira ubusa yaravuze ngo ihame rikomeye ngira mu bushabitsi nuko umuntu wari we wese ntizeye adashobora kunkuraho amafaranga yaranavuze ngo niba ushaka guta igihe vuba vuba ukaba ushaka ko iminsi yawe yo kubaho yihuta bitsa amafaranga yawe kuri banki kuri Morgan ihame ryo gutunga amafaranga no kuyakoresha neza nuko amafaranga uyashora akabyarande ntabwo yahunika kuri banki yaranavuze ngo ntukagire ikibazo cy'ikiguzi byagusaba ahubwo reka ikibazo kibe gutsinda hanga amaso insinzi aho guhanga amaso ikiguzi bigusaba ngo utsinde mu magambo yose JP Morgan yavuze reka nyasoreze kuri ringere yaravuze ngo iyo umuntu akoresheje nabi imbaraga ze arazitakaza ariko si n'imbaraga gusa buri kimwe cyose utari gukoresha neza uragitakaza iyo utari gukoresha igihe cyawe neza uragitakaza iyo utari gukoresha amafaranga yawe neza urayatakaza iyo utari gukoresha ubuzima bwawe neza urabutakaza aya rero ni amagambo meza cyane yavuzwe n'icyamamare umukire wanyuze kuri iyi si akanadusigira amasomo y'ubuzima iri jambo ryagucitse reka duhurire kuri YouTube channel dash dash TV genda ukore subscribe utete tubona buri munsi mu ijambo rya hindura ubuzima ushobora no kunkurikira kuri Instagram no kuri Twitter aho hose nitwa dashimu 250 genda ukore follow utete tubona buri munsi mu ijambo rya hindura ubuzima